Ukabura ubuzima Ubona n'abari ibisazi, man, man, biba byaravuye, abari ibisazi, urabona bihatari. Buriya ubu ni umusore ukinisha umuntu, man. Urabonye agakota muhaye? Muhaye koto ndagasa. So, man. Ye. Mbega agakota! Umwami ku nkutu zurambitse. Ntacyo mwana ahantu yesu we, ntabwo upfuye ntagaswira. Man, uyu ni umuswa yapfuye, man. Ahubwo aba bantu Ntacyo ubaye. Ese birakureba? Ahubwo kariya kantu Wowe ugenda ndagasabwa. usuhuza abantu bose mu nzira ubonye. Kariya kantu ndagasabwa. Kuba naguca nkagusuhuza n'icyo. N'umuryango. Ubu nkuciwe nkagusuhuza cyaba ari icyaha? Umpaye iki? Nkutu zurambitse. Kariya kantu Mbese ndagasabwa. gusuhuzanya ni uguhanga? Oya man, mwe muhaze muba muvuye mu rugo muri iyi mafiriti. Arahaze. Wageze bakaguha. Ah, tureba yose. Reba ukuntu azareba. Genda baguhe, dore indabyo zireba. Reba inkweto ube wambaye. Dore indabyo zireba. Ahubwo Uri ndagufungisha. kuza kuzidufatira. Ndagufungisha. Umva. Man, Ndagufungisha wowe. Mbese niwe wamfungira ntacyo, ujye no mu myobo hose matobora. Ayo wigira wowe. Ndaguno mujama. Ntabwo uzi ko bansize Umujama no muri burasi. ghetto nkayimena. Mujama si ikihe? Bagushyize? No muri ghetto ndayimena kugira ngo wumve uko Man, ngenda. tungana n'irezi, man, kuido mushima tugireho. Namushyira akantu kamwe ko bagiye. Oya mwihorere. Mwe hari buriya murekana na babi. Niba gufungira muri ferabe uzagufata ugiye gutya urebe ko udahita upfa. Asha nukosha ni man. Arahaze Uzabikore nyine. Ntabwo arahaze, birumvikana. Nimugumya kwigira Wabivuga ushonje. mwebwe nta nubwo bazabashyira muri ferabe, Twebwe bazabashyira muri beto, urukuta rumwe ruzaba rufite sima. Mwese ubwo Umva nta kintu umva. Ntabwo uziko beti ishyizeho umunyu. Beti ikiwunga. Mwese aya magambo ari kwavugishwa n'iki? Urumva. Yahaze. Kwanga gusuhuza gusa. Ahubwo nushaka yuko beto imeneka, uzameneho amavuta urebe ukuntu izahita imeneka. Gusuhuza, man, umuntu ntabwo ari itegeko, man. Kuido mukije, man, si gutongana Uyu mujama. n'umujama muraziranye. Hafi nawe. Ahubwo dore nta hantu mutanabizi. Mbese Mu gitabo cy'amategeko, urumva, ingingo ya 15 akadomo 0, urumva, akarongo gatambitse, ubwo ibindi simbyibuka, haravuga ngo gusuhuza mugenzi wawe biba itegeko, kirazira guca ku muntu Ashobora kuba utamusuhuza. ari Ya pedagogo. mategeko y'iwabo. Ni mu kihe gitabo se? Ni mu kihe gitabo? Umva se, Ni cyo mu wa mbere? icyo Papa we gitabo wacyanditse. kikababwira ahantu muzanasoma, muzasome mubarokore muri Yohana. Yavangiwe ahubwo n'umwana yataye umutwe ndagara. Muzasome muri Nyamara Yohana. ndagufunze. Man, uyu mwana kuducerereza. Muri Man, Yohana. oya, nta bya Yohana, man. Genda abona nabi ibyo murimo, genda bacitse no mujene mugumye Ntabwo mugumanye Uyu nawe. mujene muraziranye. Areba se ubundi atameze nk'umuntu wasinze. Ntabwo mbyibuka. Ntabwo mbyibuka. Uyu mujama asa nk'umuntu w'itabi. Umujama se ubibonanye byose aragenda asuhuza abantu Wese ubonye ukora Ubundi nagukoze. Agenda akaraba Ngo abantu. yafata ferabeto akavuna. Kavuna uvuye, man, tumusige, man, ndabona nta gahunda afite. Ahubwo we bakwitondera. Ahubwo we ni ukukwitondera. Ibyo bintu byawe ushaka Wamusaka wakintu. Ngaho ntacyo, njye nta nubwo mbasezeyeho, reka mbavemo nigende. Kuko umuntu aba yakihoreye. Umuntu aba yakiretse. Nta n'ibiceri ufite agasuka. Ese ubundi umuntu ntiyagisaka, umuntu ntiyagisaka Kiba kirimo. Tuza ariko umuntu koza cyangwa umuntu agutendeke. Cyangwa tudukuremo inkweto. Tuza ariko utu dukweto se urareba hari umuntu, hari umujene nzi watumamo ibiceri uduceri, udukweto bahita baduhamo ibiceri. Ntabwo wawe ducika, mwana. Hari umuntu nzi rwose afite arashyushye. Umukuremo iki? Murimo neza se? Murimo neza, twagiye sha, terura umuntu twagiye, turamurya mu maki.